Igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha kuri ukurikira Mr Seka Official. Andizera ko rero umeze neza mu bice byose uherereyemo muri rusange. Birumvikana ngarutse muri update z'urugamba ruri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho tugiye kurebera hamwe biramutse gute mu bice bigiye bitandukanye bikomeje kugenda biberamo imirwano ahangaha muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Amajyepfo. Turi mu gitondo cya tariki 31 z'ukwezi kwa gatatu umwaka wa 2025. Muranyemerera amakuru yacu mu by'ukuri mu ngingo z'ingenzi turi buze kugenda tugarukaho. Mbabwire ko turi bugaruke wari kare kuko habaye operation ikomeye cyane ku ruhande rw'ingabo zirwana kuri leta Kinshasa, ndetse bakaza gukubitwa na M23. Mwaya masaha mu gitondo intare za Sarambwe zamaze gufata amateko bagera kuri 12. Aba bose ndaza kugenda mbagarukaho, aho nta handi ni muri wari kare. Turaza kwerekeza kandi muri Rubero. Aha Rubero hakomeje kuvugwa ibintu byinshi cyane bikomeye, aho ndetse bivugwa ko ingabo za UPDF cyangwa se ingabo za Uganda magingo zishobora kuba ziri buze kwatakana n'ihuro ry'ingabo rirwana kuri leta Kinshasa, kuko ngo batari buze kwihanganira kubona bashyira agace ka Butembo cyangwa se uyu mujyi wa Butembo mu maboko ya M23. Ibi byose turaza kuba tubigarukaho. Turaza kugaruka kandi ku makuru akomeye cyane ari kuvugwa kuri Felix Antoine Tshisekedi, aho bivugwa ko ngo byamaze kuba bigaragara ko byamurangiranye, ndetse mu by'ukuri akaba yabuze icyo afata n'icyo areka. Magingo akaba yerekeje muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nta kindi kimujyanyeyo uretse kujya kuzana ngo abacancuro baba Blackwater, akaba aribo agiye kongera kwiyambaza ahangaha muri rugamba ahanganyemo na M23. Ni mu gihe kandi Sadek yarekuye, ni mu gihe n'abasirikare b'abarundi nabo biri kugaragara ko bagiye kurekera kurwana iyi ntambara y'ahangaha muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Asibyo gusa rero turaza kwerekeza no muri Kivu y'Amajyepfo, naho mbabwire uko ibintu bihagaze. Turaza guca muri Uvira, mbabwire ko nyuma yaho mu by'ukuri abasirikare b'abarundi bagize gutya bagatangaza ko inzara ibamereye nabi ndetse badakwiye gukomeza uru rugamba bari kurwana hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, abaturage nabo ubwabo batangiye kuzinga uturago bahunga. Abaturage ubwabo batangiye kuzinga uturago bahunga. Abenshi bari guhabwa ubuhungiro mu gihugu cy'u Burundi, ariko kandi mwabantu mwe abari kugerageza guhungira mu bice birimo M23 bari kwicwa. Ibi byose turaza kugenda tubigarukaho. Si ibyo gusa rero, turi buze no muri Minembwe, aho mu by'ukuri ihuriro ry'ingabo rirwana kuri leta Kinshasa rigize gutya rikagaba ibitera ahangaha mu misozi miremire, ndetse ni ibintu bikomeye cyane. Agace kitwa Kaziba nyuma yaho M23 imenye ko abaturage bari gutabaza, magingo yakabyukiyemo icyitwa urusasu, kabyukiyemo ikintu cyitwa imirwano ikomeye cyane. turi buze kugenda tugarukaho mwabantu mwe. Birumvikana turaza kwerekeza hehe? Turaza kwerekeza Kamanyora, ndetse turaza guca muri Plaine de Ruzizi, naho ngende mbabwira uko ibintu bihagaze, uko ibintu biramutse, uko byifashe magingo ya, ndetse turaza no guca muri Bukavu, naho mbabwire uko situation ihagaze. Uyu mujyi ukomeje kugenda urangwa n'imyigaragambyo, imyivumbagatanyo y'abaturage bagiye batandukanye, by'umwihariko no ku munsi w'ejo insoresore zari zagize gutya zifata mayiti cyangwa se zifata umurambo w'umwana wari wishwe mu by'ukuri n'abantu batamenyekanye, batangira kugenda bazenguruka mu muhanda mu mujyi hose. Ibyo byose turaza kugenda tubigarukaho. Ese ibi ngibi byo bivuze iki muri rusange? Ahangaha muri Bukavu biragaragara ko hakiri ikibazo gikomeye cyane. Ni munyemerere mbere rero yuko ninjira mu makuru yacu mu buryo burambuye, mbanze nshimire buri umwe wese wakoze subscribe ahangaha kuri Mr Seka Official, ndetse nshimire buri umwe wese ukurikira Mr Seka Official aherereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, abari Canada, abari mu Bufaransa, Kenya n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye bya hano muri Afurika. Mwese mbahaye ikaze muri izi update z'uru rugamba ruhanganishije M23 n'ihuriro ry'ingabo rirwana kuri leta ya Kinshasa mu bice bigiye bitandukanye bya hano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mbibutsa ko ibi byose turi kubivuga muri Katari hariyo itsinda rya M23 naryo mu by'ukuri riri mu biganiro bigamije gushaka uburyo iyi ntambara yarangira. Ariko se biraza kurangira gute? Amakuru ari kungeraho nuko no muri Katari naho bitoroshye no muri Katari magingo yanga ntago byoroshye. Niyo makuru ndi kwakira. Twirinze kugira ikintu to breaking kuko hari kuza amakuru menshi, amakuru ari kungeraho. Bamwe baravuga ko M23 iri yonyine hariya muri Katari, ndetse ngo impamvu byatinze
ngo habanje kugenda hakirwa buri ruhande rukavuga ibyarwo, hagakurikiraho urundi ruhande narwo rukavuga ibyarwo, hakazabaho noneho kubanza guhuza. Katari buri ifite uburyo imanaginga. Ariko reka tubanze twinjire mu rugamba, ibi ngibi turaza kuba tubigarukaho muri rusange. Reka tubanze twinjire mu rugamba, ibi ngibi turaza kuba tubigarukaho. Nukuvuga ngo nimunyemerere n'ubundi nje mite nigira ahangaha muri Warikare, munyemerere mite nigira ahangaha muri Warikare. Hano barambwiye ngo mbere yo kuvuga ngo amakuru ngo ukuntu ubanze ngo ugashyiramo ngo utuntu twinshi, bagira mbahereze update, dutangirane uzi ngo ubundi bihagaze bite, yaba muri diplomasi yaba ahangaha kuri tele byifashe bite. Amakuru angiraho muri iki gitondo ubwo twinjiye tayari mu miripuko, ahangaha mwitonde cyane. Nimba ari ubwa mbere kuri Mr Seka official, tera gatebe wicare wumve icyitwa idonido, kuko ikijyanye n'urugamba ahangaha ndagifite, ikijyanye na operasiyo zibereye ahangaha muri Warikare. Ni operasiyo wabonaga ko yateguranywe ubwenge bukomeye, kuko yari operasiyo wabonaga ko M23 idashobora kuza kwikuramo. Ihuriro ry'ingabo rirwana kuri leta ya Kinshasa nyuma yaho ribonye ko M23 iri kubakubitira hareba inzega, bohereje Ababiligi barasya, bohereza abandi bashyira hasi, bohereza abandi bakubita rugondi hene, abenshi bahasiga gatwanga muri Warikare. Ibyo murabizi, twakomeje kugenda tubivuga. Nyuma y'Ababiligi rero n'ubundi ntago batuje, nyuma y'Ababiligi M23 yisase yanga muri Warikare, n'ubundi ntibarekeye. Mu masaha ya mu gitondo nibwo haramutse imirwano ikomeye cyane. Mw'abantu mwe ndababwira ngo ni imirwano ikomeye cyane, kuko noneho ihuriro ry'ingabo rirwana kuri leta ya Kinshasa ryahisemo gufata umwanzuro wo kugaba ibitero, ariko ibi bitero bakabigabira rimwe, ibyo mu kirere n'ibyo ku butaka. Iyo mvira ese two hano ntabwo byoroshye. Ni ukuvuga ngo ukuntu byagenze mu masaha ya mu gitondo, ku isaha y'isa 11 nibwo mu by'ukuri, muri hangana ahangaha ibintu biba biri kwivanga, nibwo uru rugamba rwanzitswe n'ihuriro ry'ingabo rirwana kuri leta ya Kinshasa. Ariko uko bari bateguye ko bari bukore ibishoboka byose, bagatangira kurasa barasira rimwe n'ibitero byo mu kirere. Bateguye drone, bategura Sukhoi, bategura n'abakomando bagomba kuza bakabanza bakegera ahangaha kuri Warikare igice bagombaga kwinjiramo. Ndaje nkibereke, ndimo ndasobanura ko operasiyo yari yateguwe, aho ngo bagombaga kurasa ku birindiro bya M23, ariko bakarasa bamaze kumenya neza ko drone nazo ziri aho hafi. Urwo ni urugamba muri kumva. Ni ukuvuga ngo bumvaga ko nibagera hano muri Warikare M23 itari bubashe guhangana n'ibitero by'ikirere. Ababiligi bamwe bari gukoresha za drone, abandi batwaye za Sukhoi, ngihangane n'ibitero byo ku butaka. Nyamara ibi byose intare za Sarambwe ziba zabyiteguye, ziba zimeze neza. Narababwiye ngo ikijyanye n'igikoresho ubu cyamaze kugira muri Warikare, uko zaza zimeze, uko aba Babiligi bakataka bameze kose, tekinike bakoresha, biragoye kuba batsinda M23 cyangwa ngo bayikuremo hano. Nukuvuga ngo nkuko nabibabwiye, ahitwa Matanda, abazi utu duce ndabizi neza ka hano murahazi. Ahitwa Matanda, iyi niyo nzira yakoreshejwe n'ihuriro ry'ingabo rirwana kuri leta ya Kinshasa, cyane ko bari bateguriye ibi bitero aha hitwa Ngola. Muri Ngola
abakomando benshi aha niho bakoreye reorganisation ku ruhande rw'ingabo zirwana kuri leta ya Kinshasa baje kwiyenstarira aha ngaha. Nukuvuga ngo bo baje kwiyenstarira aha ngaha. Aka gace ka Angola ni agace kari hagati mu mashyamba rwagati, kuko niho honyine bari bafashe amakuru ko M23 itari kureba, baza mu iyi santere mu gice gihera ruguru ku ishyamba, ngira ngo murimo murahabona hari ahantu hasa nkaho harimo umuhanda winjira mu ishyamba, ariko iyo urikomejemo ugera mu gicaka. Murabona aka gace kameze nk'akabuga, aha niho bakoreye organisation, bari organiza bakora riyoge, bafata umwanzuro wo kubyuka bagitaka, baramanuka baca za Mutongo, baradivasinga bucece, byagiye kugira mu masaha mu gitondo bageze za Nyamiyanda, barakomeza baradivasinga bagera ahitwa mu Banda. Aha muri mu Banda rero hegereye cyane Warikare mu buryo bukomeye, hegereye cyane Warikare centre mu buryo bukomeye. Iyi mu Banda niho ibintu byose byabereye, iyi mu Banda niho ikitwa imibundano cyabereye. M23 nta kindi yakoze muri ibi bice byose muri kubona, yagiye hazengurutsa ikintu cyitwa snipers. Abantu nabonye bambwira ngo dusobanurire ngo sniper ngo dusobanurire ngo sniper ni abasirikare ba mudahushwa, bamwe barasisha za mbunda bibereye kure, bo ntibaba bagaragara, bo gusa bareba iki, bareba urugamba rumeze gute, bakareba babandi barasa imbunda za musada. Aba basinepa cyangwa se aba ba mudahushwa bo baba bari ahantu mu misozi pembeni, kandi baba bafite imbunda zirasa kure kandi ziriho silencer zitavuga ku byo uraswa, ntago menya ngo ukurasha rihe. Aba ni abarashikabo hariwe M23 ifite by'umwihariko biganjemo abakobwa barasa ntibagarura. Abakobwa bafite ukuntu bafata target, bura target y'umukobwa irindwa mubi, uzamurinda ibintu bimujagaraza, ubundi umushyire ku ipost umubwira ati wowe uzajya ucunganwa n'urasa imbunda z'imisada, ugiye kurekura rocket ya Launcher 7, uwo ni wo wawe, uri kurasa machine gun ni wo wawe, ubona ubangamiye force yawe ni wo wawe. Aba bakobwa bararasa, ndakubwiza ukuri. Ku itariki 26 nibwo bari basesekaye mwaha muri Warikare. Nyuma yaho byari bitangiye kugaragara ko abasirikare b'Ababiligi bashaka gupenetra ngo binjire mwangaha muri ibi bice. Mwabantu mwe, aha muri aka gace kitwa Mabanda habereye ikitwa imirwano ikomeye cyane, ariko noneho M23 yafasha amakuru iravuga ati ntago tugomba kugira gute, ntago tugomba kurwanya mwi Warikare centre, reka twadivasinge twegere imbere natwe tuze guhurira za Mabanda, abariho tubandana cyase tubondanira. Aha rero habyukiye imibundano, M23 irimo iratanga isomo ry'urugamba. Mwabantu mwe n'ubundi ntago babirigi byandi bya drone byaje kubahira, kuko drone n'ubundi yinjiraga ahantu hambere agace drone yagiragamo kakure cyangwa se kegera habera imirwano nahitwa Nyamiyanda, kandi izi drone ntago zarasa ziri Nyamiyanda ngo zirasa hano za Mabanda. Ntago drone yari kurasa iri Nyamiyanda, kuko ikigera muri area ya Nyamiyanda itagiturika. Sukoyi yo no guhaguruka ni ikibazo, birenze bigeza mu masaha y'isambiri n'igice. Suko itari yakandagira muri urugamba, nyamara uko butazo ziri kuza. Narababwiye ngo izi ndege za Sukoyi cyangwa se ishobora kwa Sukoyi 25, Sukoyi 21, Sukoyi 35, Sukoyi 111, ni amoko menshi y'aya masuko yagiye asoka, ariko izi zose zifite imbunda zizirasa kuko ibigendera ku muvuduko wo hejuru cyane. Imbunda zizirasa rero igitangira guhaguruka cyangwa se igitangira bakistatinga bakiyatsa, imbunda hiri nayo ihita itangira kwaraminga ivuga ati indege irahagurutse, ndetse n'indege nayo igahita itangira kwaraminga yo hafi aho hari imbunda. Izi Sukoyi rero mwabantu mwabirigi bari gushaka gukoresha, ndababwiza ukuri
icyo ngo bari bapanze bumvaga ko ngo iyi force yarasiwe ahangaha muri Mubanda. Iyi force yarasiwe ahangaha muri Mubanda na M23 yari irimo aba IT b'ababirigi ngo bagombaga kwinjira mwangaha muri iki gice cya Walikale bagatangira kujapinga systeme ku buryo yambunda M23 ifite kurasa suko yitari bubashe kugira gute kubona sinyare ko suko yizihagurutse nguko byari byapanzwe. Nukuvuga ngo iyi force uretse ko intare za Sarambwe zo zibwirije zikavuga ati ntago na force zacu ziri za Mubanda nizo zigomba kuza gukatinga iki gitero. Ni igitero cyakirimo abasirikare benshi mw'abantu mwe, wumve igitero cyakirimo Land Cruiser zigera murenye, cyakirimo ibifaru bibiri, kandi izi Land Cruiser zifinzeho icyitwa 12, icyitwa SPG9 zari ziri ahangaha. Biravuga ko ngo ahangaha za Nyamiyanda hari hasigaye iki? Hari hasigaye za mbunda z'imisada zirasakure, by'umwihariko muri iyi centre ya Nyamiyanda. Abaturage bari yobo nimba bakurikirana Mr Seka official baraza kutwandikira muri comment, ariko iyi Nyamiyanda yari yibereyemo za mbunda zirasa mu kilometero 40. Bari bafite ubushobozi bwo kuza gusheringa n'ubundi kuri urugamba, ariko intare za Sarambwe mw'abantu mwe narababwiye ngo igikoresho M23 yafatiye muri Goma kizarwanura urugamba kugeza rugeze Kinshasa. Igikoresho M23 yafatiye hara muri Goma kizarwanura urugamba kugeza rugeze Kinshasa. Sinzi namwe uburyo urugamba mu rubona, muraza kumbwira muri comment. Ntabwo magingo ya nkibona Felix Antoine Tshisekedi n'igisirikare cye FARDC kigifite ubushobozi bwo kujya imbere ya M23 mu gihe aba yiyambaje bose bakubiswe izakabwana, bakubitiwe hareba inzega. Ngaye nguko uko ahangaha muri Walikale biramutse nguko urugamba rumeze. Mu masaha ari buze kuza ndaza kubahereza report ya risasi na Mageruwe, ndacyakurikirane numve kangaha nta undi mubiri ugiye hasi, kuko ababirigi buriya ni target kuko M23 yo wihakanye umusirikare wawe nayihagikisha ko imukweretse kandi kamukwereka ari mu bibazo. Ihagikisha ko imukweretse ikamukwereka ari mu bibazo. Ushobora kumukwereka nta kuguru nta kuboko, umutwe upfumutse, nuko nguko biba bihagaze. Ngira ngo mwagiye mubibona inshuro nyinshi abarundi babihakana, bageze naho baberekana mwitangaza makuru inkomere barabapfumuye udutsinsino, amavi yaramenetse. Ibi ngibi nabyo bishobora kuza kuba ariko bimeze. Reka twerekeze muri Robero, dukubita tubangura mw'abantu mwe. Narababwiye ngo kireka nimba atari urugamba ukeneye. Abantu dukora aya makuru ya Kongo turi benshi, ariko aho dukora amakuru haba hatandukanye. Icyo mugomba kukimenya, kandi ubugomba gukurikira amakuru ukumva umuntu ubundi bimeze biti. Twageze na Bujumbura, ngiye Bujumbura yanyu ikaba ni yacu nayibonye. Ahore ati twageze na Bujumbura, ndaje mbabwira ibyo Burundi nabyo ntago byoroshye mw'abantu. Nukuvuga ngo ikintu gihari iyi Rubero, impamvu ngarutse ku iyi Rubero mbere yuko ninjira muri Butembo, ndagira mbibutse ya operation ya Rubero Butembo. Operation Rubero Butembo ni operation yagombaga gukora fasta bakinjira Rubero centre, ubwo ni M23 mfite mvuga, bagahita bazamuka bakagera muri aka gace za Baronje cyangwa se za Kimburu, bakazamuka bakinjira za Musionene. Fasta ni urugamba rwari rwateguwe, bamara kugira Musionene bagahita bazingira umujyi wa Butembo, kuko uyu mujyi wa Butembo niwo mujyi wari ukenewe ubundi ku ruhande rwa M23. Gusa iyi operation yaje kubangamirwa n'ingabo za Uganda za UPDF ziri muri operation yiswe Suja, zifatanyijemo n'ingabo za Republika ya Demokarasi ya Kongo ahangaha kuri ubutaka bwa Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ariko kubera ubwicanyi bwari bwarakomeje kwiyongera muri ibice bigiye bitandukanye, by'umwihariko guhera za Beni ukamanuka hino ukaza za Ituri hariya za Buni abahema bakomeza kwicwa, ukaza hano muri ano mashyamba akikije Butembo, ukamanuka hano muri Rubero centre, byatume UPDF nayo igera ahangaha kuko harimo izi nyeshyamba za ADF hakabamo na Kodeko.
bitewe rero n'ikibazo gikomeye cyane. Uwitwa General Muhoozi Kainerugaba akaba umugaba w'ingabo za Uganda UPDF, akaba n'umuhungu wa Yoweri Kaguta Museveni perezida w'igihugu cya Uganda, mu bishishozi bwawo na ripoti yagiye yakira z'ingabo special forces za UPDF cyangwa se ingabo za Uganda zifite ubumenyi budasanzwe mu by'imirwanire zari zamaze kwinjira mu gace ka Ituri hara muri iriya ntara ya Ituri, bari kurwana n'inyeshyamba zari zikomeje kwica abaturage bo mu bwoko bw'Abahema. Baje gusanga izi nyeshyamba zikorana na guverineri cyangwa se n'umuyobozi w'iyi ntara ya Ituri. Ibi byatumye uwitwa Muhoozi Kainerugaba ajya ku rukuta rwe rwa X, yandika ko mu gihe izi nyeshyamba zigikorana n'uyu guverineri cyangwa se n'uyu muyobozi w'iyi ntara, nibagiwe izina rye di, mumbwire muri comment yitwa nde kuko nabonye byagarutsweho ejo bundi, izina rye ndaryibagiwe. Guverineri w'intara ya Ituri, umuyobozi w'intara ya Ituri, muraza kumbwira muri comment. Nukuvuga ngo ibi byateje umwuka mubi hagati ya General Muhoozi Kainerugaba, kuko yatanze last warning ku uyu guverineri amubwira ati twamaze kumenya ko ukorana n'iki, twamaze kumenya ko ukorana n'izi nyeshyamba. Bamubwira ko niba nadahagarika gukorana n'izi nyeshyamba nawe ari butabwe muri yombi, Ibi byababaje cyane ubuyobozi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bituma rero nawe bamubwira ko mu gihe atari buze gusaba imbabazi no gukosora ibi bintu byose ngo yavuze, ngo bari buze kubwira ingabo za Uganda zive ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Amakuru rero yatangiye gusohoka avuga ko n'ubundi ngo UPDF tayari nyuma yaho leta ya Kinshasa imenye ko ngo ishaka gushyira ibice ifite mu maboko ya M23, aba wazalendo FDLR bashaka kuyataka, magingo ya barashaka kuyataka. Ni mu gihe kandi M23 agace k'ingenzi gakomeye yagombaga cyangwa se byavuga ko kagomba guhabwa intare za Sarambwe kavuye mu maboko ya UPDF, kwikubitiro haza uyu mujyi wa Butembo. Kandi rifatwa ry'umujyi wa Butembo bisobanuye ko Kivu yabigiye kwigenga. Kivu ya ruguru tayari yabibaye tombe. Kivu ya ruguru tayari yabibaye tombe. Sinzangamwe bwo kuntu mubibona. Kivu ya ruguru yabibaye tombe mu gihe iyi Butembo yabikandagiwemo na M23. Ubu ku mpande zombi rero yaba M23 yiteguye kwinjira muri ibi bice mu gihe baba bamenye ko ihuriro ry'ingabo rirwana kuri leta Kinshasa bashaka kwa divasinga ngo bahagere mbere yuko UPDF ivamo. Ubwo bose bararekereje mbese. M23 yiteguye urugamba rwa Butembo, ihuriro ry'ingabo rirwana kuri leta Kinshasa ryiteguye urugamba rwa Butembo. Aha ngaha mu gihe gito mw'abantu hararota ikintu. Abaturage bo muri Butembo bubwabo harimo bari ku ruhande rwa M23, harimo bari ku ruhande rw'ingabo zirwana kuri leta Kinshasa. Mbese ntiwamenya ngo bimeze gute, cyane ko aba baturage banga muri Butembo niba abaturage utamenya ngo ku mutima wabo harimo iki, utamenya ngo baravuga iki. Nguko mwi Butembo situation yaho ihagaze, nguko uko byifashe. Urugamba ahangaha ni urugamba. Reka twigire muri Kivu y'Amajyepfo turebere hamwe situation imeze ite muri Uvira. Ese uyu mujyi wa Uvira biramutse bite? Cyo nababwira nuko ibintu bitoroshye, mwabanwe mwiyi Uvira. Reka nze mbabwire ibintu bitangaje byatangiye kugaragara ku ngabo zirwana ku ruhande rwa leta Kinshasa. Abasirikare ba FARDC bajyaga bahunga ngo badafite nayo gutega moto, badafite nayo kwiramiza mu gihe bageze ahandi mu zindi karitsiye zitari mu rugamba. Mwabantu mwe kuva bahabwa amafaranga ngo paratuni irimo abasirikare 25 urimo urahasanga bane, kandi none ikintu kibabaje ngo bose baraba bajyanye n'imbunda.
n'imbunda zabo baraba bazijyanye n'amasasu. Kuva bahabwa aya mafaranga umusirikare wa FARDC ntarikoze ikijyanye n'uburinzi. Reka ni ukuvuga ngo rero ingabo z'abarundi zo zamaze kuba zifata icyemezo, ndetse mw'aya masaha ya mu gitondo abarundi cyangwa se abasirikare b'abarundi bagera kuri 46 baburiwe irengero. Bivuga ko aba basirikare bari kujoininga imitwe y'inyeshyamba irwanya leta y'u Burundi, ndetse byatangiye no kunugwanurwa ko u Burundi nabwo ngo bushobora kuba bugiye kwatakwa. Perezida w'u Burundi ubwe yarabyivugiye, aravuga ati u Burundi hari gutegurwa igitero kigomba kutugabwaho. None birimo birakubitira n'abarundi bari kugenda baburirwa irengero ahangaha muri Uvira. Byateje ikibazo gikomeye cyane, byateje sakirirego ku buryo abakoroneri batatu bari hano muri Uvira mu buryo bwa komande bahise batumizwa Kinshasa magingo yanga kubera iki kibazo cy'abasirikare bari gukomeza kugenda baburirwa irengero by'umwihariko b'abarundi. Mw'abantu mwe iyi Bujumbura yugarijwe, iyi Bujumbura isa n'isaha yakatakwa. Ni mu gihe General Neva cyangwa se Perezida Evariste Ndayishimiye wavuga ko ngo ashaka kwatakwa n'uwitwa General Niyombare, ngashaka ngo nawe ngo guhita yishingikiriza ngiyi namba ariko yara muri Kongo agahita yinjira muri Bujumbura. Ibi bintu narabibabwiye, ati iyi Bujumbura muri kubona iri hafi cyane. Mwitegereze neza, musoke mwahangaha muri Uvira, muce hano kuri za Kavimvira, kuri no poste frontiere ya Kavimvira, mwinjire hano za Gatumba, mwinjire Kanyinya. Mw'abantu mwe ahangaha muba mwinjiye za Bujumbura nayo ngiyi ahangaha iroroshye cyane kwirasa kuko iri ku ruhande rw'amazi, ahandi n'amashyamba. Iroroshye cyane kwirasa. Abantu narababwiraga ati iyi ntambara izinjira mu Burundi, ati sizinjira gute ngo M23 ngizinjiramo ngo bazahita bayifatira ibihano byafatwa nkaho yatatse ikindi gihugu. Ariko mw'abantu mwe ibintu byamaze kuba biba skandali kubera ko uyu General Niyombare ahangayikishije uwitwa Evariste Ndayishimiye 100%, ndetse byamaze kuba bigaragara ko iyi Uvira ishobora kurekurwa cyangwa se ishobora abasirikare b'abarundi bayirimo bashobora gukurwamo, ahubwo bagashyira ku mupaka bakazitira. Kwako biragaragara ko kuba bari muri no Uvira harimo abari kujoininga imitwe y'inyeshyamba irwanya igihugu cy'u Burundi. Urumva inzara, bafite inzara. Icyo ni icyambere. Amafaranga bahabwa y'imfashanyo ntabageraho. Icyo ni icya kabiri. Bamaze gusobanukirwa ko bari kugira gute, bari kuribwa n'igihugu cy'u Burundi cyase n'abayobozi babo gusa, ubundi icyo basigaje ari ugupfira amahanga. Hanyuma kandi iyi Uvira habayemo guturika mu masaha y'ijoro. Mu gace hano hafi na Hotel Suzana haturikiye igisasu, nanone ikindi gisasu kiza giturikira hano hafi nino na kano ka ni Mwamini Mwanifu, oya Mwaminifu Amin. Abazi aha hantu ndakeka hari ari ikigo cy'ishuri, ndakeka ari ikigo cy'ishuri. Abazi aka gace aha naho haturikiye igisasu, ariko bivugwa ko ngaha hantu n'ubundi hari harimo hagira gute hasetingirwa ibikoresho bya gisirikare muri ibi bice. Nguko ko ibintu byifashe ku ruhande rw'abaturage. Rero abaturage benshi nk'uko nabibabwiraga batangiye gufata umwanzuro wo guhunga muri no Uvira bakayisokamo, kuko yaba ku ruhande rwa M23 ngo barabona yaratinze kuhafata, kandi ibintu birimo birarushaho kuba bibi. Hari abari kujya mu Burundi, abo nta kibazo bari kugerayo, gusa n'abaturage ba Kongo bahungiye mu Burundi ngo banze kujya mu nkambi. Ariko urumva kujya mu nkambi mu Burundi ubutegereje gupfa n'ukwicwa. Abandi baturage benshi ngo birunze hano kuri hotel, kuri Stella Hotel. Abaturage benshi birunze kuri Stella Hotel, abandi bari guhungira mu bice M23 irimo. Ariko mw'abantu mwe
bari kugenda bicwa urusorongo abangaba bagenda bahungira mu bice M23 irimo. Nimunyemerere duce ahangaha nanone muri Minembwe, munyemerere n'ubundi ninjire ahangaha muri Minembwe, mbabwire ko muri Kaziba kamera ahangaha Minembwe, nangiye Kaziba ni muri Warungu. Nukuvuga ngo iyi Minembwe nyuma yaho uwitwa General Sematama akaba komanda wa Twirwaneho agereye rwose ahangaha kuri komine Minembwe, muri ibi bice bya komine Minembwe, abaturage bakamwishimira, abagore basasa ibitenge, ubona ko rwose acunguye benshi. N'ubundi ihuriro ry'ingabo rirwana kuri leta Kinshasa, bamwe baturutse ahitwa Madegu ku rusengero, abandi baturuka muri za Kaziba hepfo. Mw'abantu mwe batangira gukubitanira hano hafi na za Gitavi Prayer Mountain, numusozi usengerwaho Gitavi Prayer Mountain. Mw'abantu mwe aha niho urugamba rubereye, urugamba ndenga kamere, navuga ngo ni urugamba rwema abasirikare benshi ku ruhande rw'ingabo zirwana kuri leta Kinshasa kuri uno munsi. Kuko amakuru ari kungeraho biravuga ko haguye abasirikare bagera kuri 37. Aba nibo basirikare bapfuye kugeza magingo aya ngaya benshi, harimo abawazarendo, FDLR na FRDC n'abasirikare b'abarundi ari nabo biganje, kuko n'ubundi mw'iyi force ngo nibo bari benshi. Ubu tuvugana n'ubundi urugamba ruracyari urugamba ahangaha muri Minembwe, urugamba ruracyari urugamba. Ni nako kandi ngo ahitwa Kaziba abaturage bakomeje gutabaza M23 nyuma yaho abazarendo bagize gutya baradivasinga, baca hano kuri caci ya Kaziba, baraberinga, baza kugaba ibitero hano mu misozi y'Iminembwe ituyemo abanyamurenge. Ngira ngo ndagerageza kwegera, murimo murabona uburyo abanyamurenge baba batuye, yego nta n'ubucucike buhari ku buryo gutabarana byoroshye, ariko nguko utu duce twibasiwemo n'ikitwa abawazarendo. Ariko M23 yamaze kubivuga ko igomba gutabarira hafi ko byagenda kose iyi Kaziba. Birashoboka ko ndi bugaruke ndi kubabwira ko ibintu byabundanye, birashoboka ko ndi bugaruke ndi kubabwira ko ibintu byakomeye ahangaha muri Kaziba, kuko intare zasarambwe ubu tuvugana. Amakuru mfite nuko ziri kwerekezayo ikitwa Imitutu ndetse n'abakomando bayo. Reka twinjire muri Kamanyora. Iyi Kamanyora mu masaha nimugoroba nabivugaga, mvuga ngo uko byagenda kose iyi Kamanyora iraza kugabwamo ibitero, kuko iri muri twa duce dutatu uwitwa Justin Bitakwira yasabye abawazarendo na FDLR na FRDC n'abasirikare b'abarundi kumugarurira vuba byihuse. Uwitwa Justin Bitakwira akaba azwiho urwango rukomeye ku bwoko bw'abanyamurenge ndetse n'abatutsi b'abakongomani n'abavuga ururimi rw'ikinyarwanda. Tumwe mu duce tw'ingenzi rero yabasabye, cyangwa se yasabye izi wazarendo nyuma yaho bakubirwa umushahara kabiri, kuko ingabo za Republika ya Demokarasi ya Kongo magingo umushahara wabo wakubwe kabiri, ndetse n'abawazarendo ubu bafite ikofi. Icyabaye yabasabye Kamanyora, abasaba Plaine de Ruzizi, abasaba n'umujyi wa Bukavu, kugira ngo bazabashe kubona uburyo badivasinga bafata ikibuga cy'indege cya Kavumu, kuko ngo ni ikibuga kigomba kugira akamaro, ni ikibuga cy'akamaro ahanga muri urugamba rwaha muri Sud Kivu cyangwa se muri Kivu y'Amajyepfo. Kuri uyu munsi rero n'ubundi haramukiye imirwano Kamanyora, ariko bigaragara ko M23 yarwanye na Reconnaissance Party, kuko bari abasirikare bake bagera kuri 16, kandi ubona ko bafite ibikoresho bipima za binatural, bapima magnetic coordinate, bafite map, ama protractor. Bigaragara ko bari biteguye ikitwa urugamba, bari baje gutegura ikitwa urugamba, ariko habanza gukorwa iki? Habanza gukorwa reconnaissance, cyangwa se Party ni tsinda riza. Reka nyensobanura kuko hari abantu baba badasobanukiwe ibi ngibi mbamvuze. Ni tsinda ribanza kuza mbere muri cya gice bazatera, bakaza kureba ubundi force irimo imeze ite, badeployinze gute, ni ubuhe buryo bworoshye twakoresha tukinjira muri iki gice turwana.
iryo tsinda rero ryo riraza rikarekinga, iyo rigize amahirwe ntiritamburike cyangwa se ntirimenyekane, risubirayo bagategura noneho icyitwa urugamba simusiga, bagategura icyitwa urugamba simusiga. Aha Kamanyora rero iyi rek party nizindutswe ikubitwa, bivuga ko ngo bashakaga guca bari baturutse ahitwa Monoka oya Minoka, yego Minoka, baturutse ahangaha za Minoka. Iyi Minoka rero ubundi hari uruganda, ariko magingo ntago rukiri gukora neza bitewe n'iki, bitewe n'ibi bibazo byose byabaye, ngira ngo murahabona. Ariko izi Wazalendo urabona ko hano harimo udushyamba, harimo utuntu tw'udushyamba shyamba. Utu dushyamba shyamba rero nitwo baturutsemo, iyi rek party yaturutsemo. Ariko intare za Sarambwe mvuge ngo zabarashe magingo ya makompra yari kugwa hano Minoka. Aha Minoka niho hari kugwa makompra ya M23. Urumva ko ya strategy yabo yo kurasa aduyi bakamurenza naho yateye aturuka niyo bakoresheje muri iki gitondo. Bivuga ko ndetse aha bahafatiye ibikoresho bikomeye, harimo za Binatura, harimo amakampasi cyangwa se GPS, harimo za GPS n'ibindi bitandukanye. Ni nako kandi bikomeje kugenda bihindura isura muri Plaine de Ruzizi, niko bikomeje kugenda bihindura muri Plaine de Ruzizi, naho imirwano ikaba yakomeje kugenda iba imirwano, ikaba yakomeje kugenda ifata indi ntera. Iyi Plaine de Ruzizi rero ni agace ka kabiri, ariko biri kugaragara ko mu by'ukuri nubwo bagerageje kurwana, nubwo bagerageje gushaka kurwana ahangaha, n'ubundi nta gahunda y'iki, nta gahunda yari hari yo kuza gutsinda M23, kuko basa nkaho bo barashe. Birasa nkaho bo barashe bashaka kugira gusa bamenye nimba M23 aka gace karimo. Rero nimbabwira ngo uduce twose uko byagenda kose, ahangaha mubona handitse Rusizi ni mu Rwanda. Mu Rwanda uyu mugezi ni Rusizi, iki kibaya cya iyi Plaine de Ruzizi ku ruhande rw'u Rwanda ni Rusizi. Noneho ku ruhande rwa Kongo hakaba Ruzizi, Plaine de Ruzizi. Hakurya hakaba amasantere harimo hariya za Nyamitanga n'ibindi bice bigiye bitandukanye. Iyi Plaine de Ruzizi rero niyo yari target ya kabiri. Ntumbaze amakuru ntari nakira, ntari nabona neza. Ni ingano ya force yatatse hano muri Plaine de Ruzizi. Gusa ahangaha M23 nta musirikare n'umwe yigize irasamo, ahubwo bose uko bari 11 bafashwe mateko. Uko bari 11 bose ahangaha muri Plaine de Ruzizi M23 ibafashe matekwa. Ubwo ninza kubana amafoto yabo abari ku rubuga, birumvikana bagomba kuza kugira gute, bagomba kuyabona. Nimba nayo utarajya ku rubuga waracikanywe, kuko urubuga rwa Mr Seka official, Mr Seka Group News nirwo rucama amakuru yose kandi y'ingenzi yiturukiye no kuri tele. Amafoto n'amavideo y'uru rugamba niho tubinyuza. Aha haba harimo abakongomane muri rubuga, buri kimwe cyose kiri kubaho hita ukimenya. Abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bari Canada, mu Bufaransa, ibihugu bitandukanye bya Afrika bari kujyamo nta kindi bisaba. Nyandikira kuri nimero ngiye kukubwira 079 16 85 981. Nimba utabumvishe neza subiza inyuma gato urahita uyumva. Reka mu by'ukuri iyi Ruzizi ndaza kwambabwira ibyayo, mbabwira n'ibyaba basirikare mission yabo, kuko urumva abasirikare bafashwe matekwa. Ikigiye gukurikiraho ni iki? No kubakuramo amakuru. Mujye mu abasirikare ariko no kubakuramo amakuru. Aruri kumbaza ngo nahise ubwo ngo barabikora gute? Cyo bintu rwose ntago mbizi. Usko babigenza kose nibo babatera inshinge mu maso bavuga. Reka dusoreze kuri no Bukavu, ibintu byakomeje kugenda bifata indi ntera. Iyi ni Bukavu noneho ngira ngo mu makuru ndi kugenda mbagezaho muri kubona ko
buri munsi ntago nshobora kugenda ntayivuzeho kubera ko ni Bukavu iri kugaragamo ibikorwa bikomeye kandi by'ubugizi bwa nabi. Ahangaha haracyarimo abawazarendo bari kugenda bica abantu. Ahangaha haracyarimo FDLR zigenda zica abantu, ariko amakuru namaze kubamenya nuko ngo RMA ziri ku ruhande rwa leta ya Kinshasa ziri muri no Bukavu, n'ubundi commanders komanda bayoboye force za wazarendo, FDLR, FARDC n'abasirikare b'abarundi, ngo hano muri Bukavu haracyarimo RMA bazi ko zirimo, nta kindi zishinzwe uretse gukomeza guteza akaduruvayo no kwica abaturage kugira ngo bigaragare ko umujyi ukiri mu bwicanyi. Intare za Sarambwe rero mu masaha ya mu gitondo zibyukiye muri operation Karahabutaka, zirimo zirajagajaga icyitwa Bukavu. Wa muntu wenda kubwiza ukuri nimba ufite imbunda yiripotinge hakiri kare, kuko nuyifatanwa nta kintu uri bwireguza. Mugore, mugabo, musore nawe mwana uri aho ngaho, dore n'abana bafite imbunda muri Bukavu. Inama y'ingenzi magingo ya nimba ukurikiye Mr Seka official, imbunda yiripotinge kure mu 23 utaza kugendera mu ibi bintu ugasanga ufashwe n'iki kaduyi wa M23, nyamara mukwe kungu bumwe, kuko M23 ije kubakorera ahangaha nukubarindira umutekano. Kayo nguko rero, nguko uko situation imeze. Uwitwa Felix Antoine Tshisekedi maginga yatuvugana yamaze kuba yerekeza muri leta zunze ubumwe za Amerika, agiye kuzana y'abandi ba Blackwater. Ni mu gihe abacancuro bananiwe no kurinda umujyi wa Goma, murabizi bamanitse amaboko babacakaza ngaha hose mu maguru n'icyo mu masuisi hose, bamanitse amaboko isi yose ibireba. Aba ba Blackwater nabo baraje, murabizi nta kintu bigize bakora, ahubwo ni babandi bakunda umunga. Ubu rero Tshisekedi yabonye ngo nta handi akwiye kwerekeza uretse kongera kwiyambaza izo Blackwater, kukabona n'ubundi bihugu byinshi biri kugenda bimwihena. Ubu tuvugana biravuga ko yagezeyo, biravuga ko ngo ariko agiye kuzana Blackwater muri leta zunze ubumwe za Amerika. Kayo nguko, ayo niyo makuru nari mbazana mu iki gitondo. Munyemerenge ncumbikishiza ngaha mbabwira ko mu kanya gatoya urugamba rurakomeje, n'ubundi urugamba rurakomeje mu kanya gatoya, n'ubundi ndagaruka nkugezaho uko byifashe none ahanga mu bice bigiye bitandukanye twagiye tunyuramo muri rusange. Munyemerenge mbashimire, mbifuriza ibihe byiza, mbifuriza kugubwa neza, mbabwira ati mukomeze mukore subscribe, ndetse kandi nimba warakoze subscribe nicyo gihe kugira ngo ukoresheyo. Ciao ciao, ndabakunda cyane.